Agiye guca wambaye siwe wagiye mu gitondo ukaza aya masaha, ndabona ari ikintu. Ahantu nari ngeze uhazi? Icyo uri busobanure igenda. Yakazi kanjye urazimanura, umanura ibiki? Zamura n'ubundi baba bazamuye, ntabwo ari bakeya. Ibintu bimanurira aho ngaho bakureba. Souvenir. Ngwino. Genda hariya, reka rureka kibi, reba ukuntu ngaho uramanura, umanura iki? Ngaho ngaho noneho muri muhangane. Ngo wambaye gute? Aho ngaho muhera shaka. Ntabwo ushobora, uracyari hano. Ah, uratangiye kamaze n'isengeri ebyiri, isapure ya gatandatu, amasaha arageze. Ngo wambaye gute? Uramukuru gusenga. Uvuye gusenga? Mubajije aho uvuye cyangwa mubajije uko wambaye? Ino nuza ni ndende, ino kanzu. Eh, niyo mpamvu uri kwimanura kubera ko ari ndende. Eh? Nyine iyo ngiye igenda izamuka. We. Ngwino hano, ngwino hano. Egera hano. Ceka, si abanyambarana amagofero wowe. Eh? Ni kuva ryari usigaye wirirwa umunsi wose utarataha? Uzigera nazi? Uvuye gusura nde? Nagiye gusenga. Gusenga hehe? Hano haruguru hari urusengero rushyashya ruhari dusigaye duturanye. Kuki ujya gusengera mu nsengero nshyashya, ubwo wasengera mu ngo rwabaye iki? Bari kure kandi Ronald Kennedy. Nta tike wari ufite? Ahubwo ndi kwasa. Ngwino hano. Ngwino hano. Egera hano. Ndakubwiye ngo iki? Ntabwo nakubwiye ngo ujye wambara wikwize? Si wowe ndi kubaza? Eh? Ngwino hano, ngwino hano. Shahu, mufite umunsi mubi. Umunsi hagize uza avuga ngo aratwite hano, nzabicana n'uwo musore. Turi kumvikana? Wirebe. Uwo nguwo n'ubundi yamaze gupfa kare. Yewe. Ahubwo nashaka aze mufashe kuyikuramo. Eh? Uratwite? Ntabwo arambeshya, ntabwo ari byo. Kuzikuramo nanjye koko nakwemera. Hanyuma miso. Ngwino, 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 ngwino. Kandi Nego. Ngo ngwino. Hmm? Nawe ni ikintu cy'ikibazo cyawe, ushaka iki se? Ni ibiki numva uri kuvuga ngo by'amada bakuramo n'ibiki? Wese ariko ngewe nawe urahanze, none urashaka amakuru ya bufere, noneho n'ubundi uranyirukana, unyirukana nanjye sinaguha amakuru ya bufere, reka reka reka. Mitsutsu. Ndakumva fana. Ushobora gutaha. Ndabizi uba ufite ubwoba ngo mfite ibyuma, nabishyize mu kabati. Njyewe mfite ubwoba? Nta ngufu nifite. Ndashaka kubaza. Ni ibiki numvishe byo gukuramo inda? Njye ntabwo naguha amakuru ya bufere, n'ubundi uranyirukana, wambwira niba utari bunyirukane ngukubite amakuru yose. Ushaka gutaha nta kuguru ufite? Nushaka gukura bagahita bagufunga. Ngo? Izi mfite fandi ukora hariya hepfo ku mudugudu, hariya ku mudugudu ntari abanyerondo bakaza bakagutwara. Abanyerondo zizarimo umunyerondo tuvukana, umuntu akaguru ntiyahita agufunga noneho. Mitsu. Ubwo bukoryi bwawe ni nabwo butuma nashaka kuba aha ngaha. Ubwo igihe nkuzanye kumbwe ko wankuraho akaguru, nanjye girafurere asigaye ari umunyerondo akaza mu gahanga. Ubwo ngubwo. Ubu ngiye ku buryo nahangana na grand frère w'umunyerondo. We si umuyobozi, nawe ukaba umuyobozi. Wambwira niba utari bunyirukane ngo amakuru adasize irangi. Ngaho mbwira. Ntabwo unyirukana. Ntabwo nkwirukana, mbwira. Bwira mama niba utari bunyirukane. Ndabimubwira, nta kibazo. Iyo uvuze gutyo rero nibyo ngiye nikundira, ku buryo naguha n'andi makuru ngewe. Mbwira, mbwira, mbwira. Ni ibiki numvishe by'inda bari ngo ni ibiki? None se nuza ese umuntu afande akazina kanjye gashyashya bakaza? Ibyo nibyo ngubajije wa mucuma. Okay, ntari nsigaye nitwa Evi na Evi kanakubwira na Mera arakaza Aisha. Ejo hashize twaratetse ifi n'umuceri, mbiteka neza, arifata aruka hariya twabona, arukamo ibintu bimeze nk'amara, arukamo ibintu bimeze nk'imyijima, kandi umuntu ari kuruka. Hari igihe aba atwite. Aho nabivumburiye rero, yarutse inshuro enye. Kamere ngiye kumubwira, agiye kunona imbuto ari haruguru, urumva? None kanazashaka Ayisha aratwite, kandi nanjye byangiraho imidita, twaba tubaye bane, nkajya mufurira imyenda y'abana, nkakora mu bintu bya bintu abana biba biri kunuka, biza ujya ubizana. Ubwo se wambwira ngo akazumva kataba kiyongereye? Ayisha aratwite? Ayisha aratwite ye, kandi niyo mpamvu ari kuvuga ngo ngomba kugucungira hano muri runo rugo, nkagucungira buri kimwe, ku buryo ibintu byose mbikubwira. Yes, hello. Kandi imyenda idaheruka no gufurwa, Hey. uyimenye ifura. Yes, nimefika wapi? Hey, nipo nyumbani. Hey, uko wapi sasa? Uko nyumbani. Hey. Haya, bado Bakica, barakwica. Acha nifike basi. Acha nifike. Sasa hivi, sasa hivi. Sasa hivi si ugiye hehe? Si uko karibu pale? Zitangiye kungambanira se. Eh? Acha nifike, niko karibu kabisa. Okay, sawa. Vante. Ndumva ndaje. Waje se ugiye gukora iki? Watsuri! Watsusu! Ngwino hano. Akomeye nawe, usigaye Ibyo wibagirwa bintu byawe byo cyane. kwinyahuza nk'ipusi ndabiranga. Usigaye wibagirwa, ubanza ushaje rwose kabisa. Vayo hano. Ni ibiki mwarimu muvuga? Ni ibiki? Ni ibiki? Ibikizi kandi bigenze gute? Ni ibiki mwavugaga ngo Amakara se arahari? Amakara. Mwicisha akavurwe. Byagenze gute se nyine ko ngewe amakara Ibintu arahari? mwumvishe ngo gutwita, ngo iki, ngo Gutwita kandi? Ni ibiki uvuze? Iki ibikize kandi? Mbwira ibintu ubwiye bosi wawe nicyo kunjijisha. Mana yanjye, kiriya kigabo nacyo nacyo kigira umunwa rwose pe. Shama, reka mubwire. Umva, mbwira ujya kunyura hirya no hino, ntiwigiriza nk'ipusi ishonje, nta n'isoni ufite. Umuniranyije nayo, ubu se nzabigenza nte koko? Eh? Mbwira ibyo umaze kumubwira. Uru rugo mugiye kurutwika noneho, hashya, ubu noneho hagiye gushya. Mbwira ibintu bijyanye no gutwita, ureke kunjijisha isusu utandakaza ukazura ibyahene byahene. Amabura nawe kamubwira, ntabwo mba nshaka kukurakaza. Vuga rero. Mba nshaka kugutwara neza, tukishima nk'uko bisanzwe muri runo rugo. Nyine vuga ureke Tukabana kwinjijisha. neza, sibyo? Nakora amakosa ukambabarira, siko biba bimeze? Hanyuma rero Ayisha nawe bamukoreye ivi na ivi. Ibi na ibi ni ibiki? Ivi na ivi sisubiza. Vuga imbwa mu mazina yazo, wiga ujya kuncisha hirya no hino. Sibibuka cya gihe ari kuruka se? Aruka? Yarutse amahiri y'inda. Ese iyo umwitegereje neza, uba ubona amaso atari kurerembura? Watsutsu. Nkubeshye? Ngiye kamubwire, mvugisha ukuri, nkavuga imbwa mu mazina yazo nk'uko bivuze. Nyine bivuge. Nyine inyuma ni kukubwira nyine, izo zirandabwira zitumye kubera kuruka zirukaho buri munsi, buri munsi, buri munsi, ibirutsi bisanzwe n'ibirutsi by'inda. Umuntu ashobora kurukishwa n'inzoka, ashobora ni igiki yabaye? Ibirutsi by'inda rero bihita bibabura, indabyo zigashya. Ngewe nzi kubapima rero. Wa mukobwa wawe shedo se agiye kubyarana na mutari, yaranze ko tugira. Ujya umbabarira, ujya umbabarira, ujya umbabarira, mvugisha ukuri. Kuko niba nakubwiye imbwa mu mazina yazo, hari ikintu nari kuvuga, kuko niba nkubwiye ko Aisha bagize vivi na Eva, bakamutera inda mutari, mutari wamuteye. Muri make wumvaga ari nawe wayimutera? Reka, reka, reka. Ubu rero Ngeze ko nkiri umwana, ngewe uramwe natera inda koko? Ntabwo nkubeshya pe, uzabaze n'abakuru, uzabaze n'abakuru bazi kubireba. Umva, mbwira, ndashaka umbwire yego cyangwa oya. Yego cyangwa hoya. Ahubwo se wagize ngo noneho atwite umwana umwe? Iriya ndabona ari iy'umwana umwe. Impanga 12 uzazishyira karukurirwa mu mamagara mizuzu jya kwa kanaka unyohereje kuri periso ya mbere. Oya, rekera aho, rekera aho. Akazi kaziyongera reka. Nakumvishe. Aisha! Muhamagare, hamagare iyo ntumbi zayizahanutse yegega n'ubundi akazi kaze mbambarane kutere noneho rero noneho sindi no kubumva kuko aha hantu hagiye gushya. Reka nze mbambarane kutere yumvire umuziki noneho ndebe nanjye ubwo ntabwo ndi kubumva, sindi kubumva, mugume mu byanyu. Ndakubwiye ngo sohoka ujye kwisobanurira. Sohoka. Ese mama, ubundi wowe urashaka iki? Ndakubwiye ngo mbwira watuzu, ngwino hano, ngwino hano. Ese kumbe Watuzu, ngwino Mitsutsu hano. Ari he se ubundi Mitsutsu? Ese ngiye muranshakira iki? Watuzu, ndavuze ngo rimwe. Asuzura nk'imbwa Hagarara iryamye. hano washyano. Mama, ni Mitsutsu iri. Mwumva, ndakubwiye ngo Ishyano ibyo kandi. ngiye kukubaza umbwire yego cyangwa oya. Nta nubwo ndi kwiyumvira akazi. Uratwite? Ndi kubumva. Ntutwite? Ntabwo ndi kubumva. Nganga. Ngo ndatwite? Sinwite, njyewe ntwita mama, njyewe? Babikuye se mukabyara? Uru rutare se rutayifata? Uvuga ngo yego cyangwa oya, nta mikino ngewe mfite hagati yawe nawe na Mitsutsu. Si mama. Cyangwa utwite ya Mitsutsu? Kuva mu gitondo kugera iri joro kuki wimbaje nyine amasaha bwije nyine mu gitondo twirirwanye hano, byagenze bite? Ndakubwiye ngo mbikubarije isaha mbona ngomba kubikubarizamo. Rero ubwo urabihishe. Abana 12 nibavuka rero nabyo uzabihisha. Nje kumenya impamvu Mitsutsu, Mitsutsu! Nimukubite. Oya mama, ntabwo namukubise, mama, ntabwo namukubise. Mwese ibintu mwari muri kuvuga nta yindi kubyumva, nibereye mu miziki. Njyewe Mitsutsu amaze iminsi ateka ibiryo bibishye. Yeah. Ibiryo bikambwira Nari ndakuvuze njyewe hari ikintu mvuze. Kuri umukobwa wagiye uteka ibiryoshye. Niba uzi ko ateka Mama, ibiryoshye. umukozi agakora iki? Agakora ibindi. Nteka ibiryo bibishye. Njyewe Njyewe nkureba. nteka ibiryo bibishye. Mama. Ndeba ko bitambihira. Yegora. Mureke, mureke. Wigeze umwana muri uru Amushaka rugo, wigeze wese. umwana muri uru rugo, nzakuvuna. Mereze niyamwe. Aramaze, aramaze. Mereze niyamwe ngo ndi umwana mu rugo. Nakubwiye ngo sobanuriramo, ujya kurwana nsobanuriramo. Njyewe Mere ntabwo yamwe ngo ndi umwana mu rugo. Ziba nyine, ziba nyine mvuge. Niyo mpamvu Ziba. nanjye nzajya mvuga ibyo Mama. nzajya mvuga. Mitsutsu asigaye ateka ibiryo bibishye, ma bibishye pe, ntaruka buri munsi uko bukeye n'uko bwije. Njya akavuga ngo ndatwite, ntabwo ari ubwa mbere, si ubwa kabiri. Ukwezi kurashize ambwira ngo ndatwite, indi itaragaragara mu kwezi. Mama, iyi ndi izazamo n'umwana. Okay, ashobora kuzaza. Icwirabura ryahisha rya buri kanya. Inzoka zawe neza. Inzoka, inzoka si iki? Nta n'inzoka. Aisha, sobanura ibyo nakubwiye, naho ibyo kurwana ntabwo birimo. Wowe kuri ubu. Okay mama, ntabwo ntwite. Ntabwo utwite. Ntwite heza. Ntabwo utwite. Ntwite. Kanya aricaye hariya ari gushwiragura mu kanya, ibitekerezo byamanye ibitekerezo. Umva nkubwire mukobwa, akazi Mutari agatinze kazaza n'amenyo hehe ya ruguru. Iyo ngibyo uzarabe. Uduhishe rero. Atari agakina agiye. Hano habaye iki? Mama, habaye iki? Mwana wawe. Muraho. Mitsu, Gusuhuza wese gusuhuje. Aisha, ngwino hano. Ava mu buriri. Ye ntabwo wansuhuza. Mvanyemo n'induru ya mushiki wawe na Mitsutsu. Naze, naze, aribyo dukeneye Genda kuganira. usobanura ayigute mutari mutari se. Umva. Aramvunya mvunya akaguru, bamvunya akaguru, bamvunya akaguru nzegima. Uzamura wawushatira. Niyagera umusobanure. Urakavura urashyira twashisha.